Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Tuzirikane kuri ubutumwa dukesha Bikira Mariya w'Amaroza. Ubutumwa buragira buti "Dumubyeyi wihumure nababaye." Abantu bose bamenye ko bagomba gusenga ubutarambirwa kandi nta buryarya. Kuko Yezu ababaye cyane kubera ibyaha biri gukorerwa muri iyi si, arababaye cyane ku buryo atakibasha guhe ku musaraba. Abantu bose nibahinduke bisubireho, bakire agakiza, nibagarukire Imana, bakire inkuru nziza. Ndi mama w'urukundo, nje kubatoza gukunda ku buryo bukwiye. Ndi umubyeyi wa bose, mwese muri abana banjye. Niyo mpamvu nifuza ko abantu bose bakwisubiraho bakava mu byaha. Ndabatoza kunyura mu nzira y'isengesho, kuko igihe cy'ibihano ku banangiye umutima cyabagereyeho. Ibihano bikomeye bisatiriye isi iramutse itisubiyeho. Isi imeze nabi kandi isatiriwe n'ibyorezo bikomeye. Niba abayituye batisubiyeho, bakomeza kugomera Imana. Isi irasoma ku nkongoro y'ibisebabaza kandi bidakira nikomeza kwigomeka. Nimusenge, nimusenge, nimusenge nta buryarya kandi mutarambirwa. Nimuvuge nibura rozari 3 ku munsi mu gihe cyose byabashobokera. Duhongerere icyaha cy'isi. Ingo zegeranye nizigire igihe cyo kuvuga rozari, zitizanye imbaraga, mwirinde ubunebwe. Musenge kuko rozari ari yo ntwaro ikomeye yo gutsinda Sekibi n'abakozi bayo. Abantu nibisukure kenshi mu isakaramenti ya penitensiya, baharanire kugira roho zitarangwaho icyaha. Nimwirinde ikibi, mukirinde n'abandi. Abantu nibagarukire guhimbaza igitambo cya misa babikuye ku mutima ukeye, umutima uzira icyaha. Abantu nibahabwe neza Ukaristiya nk'ifunguro rikiza roho n'umubiri by'urihawe. Nimusabire abapadiri n'abayobozi ba Kiliziya bose, kuko ibigeragezo bikomeye bibategereje. Nimusabire abiyeguriye Imana bose kandi kenshi, kugira ngo bakomere ku masezerano yabo. Nimusabire ingo z'abashakanye ku mwanzi Sekibi yazigabije agambiriye kuzisenya. Nimusabire abayobozi banyu muri igihe aho ubuyobe n'ubuhakanyi byugarije isi. Nimusome kenshi Bibiliya zanyu, muzirikane inkuru nziza irimo, bizakiza roho zanyu. Nimwige kwiyoroshya, gutuza no guceceka. Mubabare bucece, musenge bucece, mutange bucece, mwitange bucece, kandi mukunde bucece. Imenye, iyakire mu ntege nke zawe. Ntukarikire ibikurenze, haranira kunyurwa muri byose. Ntimugakorere ku bwoba. Iyo umwanzi agusanganye ubwoba, akwigirizaho nkana. Intwaro ya mbere ya Sekibi ni ubwoba,
n'icyaha. Ntimugahunge imibabaro kuko ariyo nzira ibajyana mu ijuru. Ntimukagire uwo munena, muheza cyangwa musuzugura. Mujye mwakira bose, abe neza, abakire n'abakene, buri wese mu rwego rwe. Muzirikane muri make icyo ubutumwa butubwira. Mwige imigenzo myiza dutozwa muzi Bikira Mariya. Kwiyoroshya, guceceka, kubabara bucece, gusenga bucece, gutanga no kwitanga bucece, gukunda bucece, kwiyakira mu ntinki zacu, kumenya ubujiji bwacu n'ibyo utabashije, tukirinda kwiyemera mu byo tutabashije, kwirinda kubaho mu bwoba, kwihanganya amagorwa duhura na muri iyi si, gusenga nta buryarya tutarambirwa, kwakira bose abe n'abeza, abakire n'abakene. Intego y'abana ba Mariya ikwiriye kuba iyi ngiyi: senga, itange, akira imibabaro, ceceka, umvira, ca bugufi, intwari aho rukomeye, ibishuko ntibiguherane. Dore inkingi zizagufasha kugera kuri iyi ntego y'abana ba Mariya: ihatire gukiza roho za benshi uzisabira, rangwa n'ubuntu ntukaba umunyabugugu, hinduka ubone guhindura abandi, senga usenge no mu mwanya badasenga, kunda amasakaramentu kandi uyahabwe. Nyagasani Yezu nawe namwe. Ubutumwa mwabugezwagaho na Padiri Mutarukundo François Xavier, umusaseridoti wa diyosezi ya Kabgayi. Akaba ari ubutumwa dukesha Madonna de la Rosa. Nyagasani Yezu nawe namwe.